nongeye kubasuhuza inshuti zacu z'akadasohoka hano kuri Novo Max TV. Ya mwe mudukurikira umunsi ku munsi, mwe mukurikira video zacu, mwe mukurikira amasomo yacu, mwe mudahwema kudukurikira, mwe mudahwema kutwereka ko turi kumwe umunsi ku munsi. Ndabasuhuje cyane kandi mbashimiye yuko muri kumwe natwe muri iyi video. Ndagushimiye cyane rero, uyu munsi ngiye kukwereka uburyo ushobora kuba wahanga YouTube channel yawe. Yes, ukeneye creatinga YouTube channel yawe. Ya ubona YouTube channel nyinshi kuri YouTube, just kugarwa YouTube, ariko nawe ushaka kugira YouTube account, ushaka gupostinga video zawe, ushaka gupostinga amasomo yawe n'ibindi, ariko ubibaza ngo nabikorane cyangwa se ubyumva harimo imbogamizi. Ibintu byoroshye ngiye kwereka uburyo wabikora. Ya usanga ushishikariza kwa subscribe kuri ya channel ya Novo Max TV kugira ngo ujye ubasha kugezwaho video nyinshi zitandukanye, ndetse ukanakozwe agatukura kugira ngo ujye uwa mbere kubona amasomo yose yasohotse, ndetse na zitandukanye zasohotse muri tekinoloji, ndetse n'ibindi byinshi bitandukanye tugezeho hano kuri Novo Max TV. Wibuke gukora like kuri video, wibuke gukora share, ushenenge mu nshuti zawe, ndetse wibuke no kuduha igitekerezo muri comment kugira ngo ubashe kubana natwe. Icyo usabwa rero ni iki? Kugira ngo ubashe guhanga YouTube channel yawe, itambe nuko ugomba kuba ufite Gmail account cyangwa se ya Google account. Ugomba kuba ufite email kuri Google, yes, not Yahoo. Hari abo ufite Yahoo, ariko Yahoo ntabwo ukwana ahubwo umuntu ufite Gmail account cyangwa se Google account. Ya Google account nabyo twaberetse muri video iheruka y'uburyo wabikora, ushobora kuyibona. Hanyuma ushobora kubona uburyo wayihanga, nabyo tuzarepostinga muri description, ushobora kuba wabibona. Hanyuma rero ikindi, iyo umaze kugira iyo account yawe, icyo ukora ni iki? Ni ukuraza muri browser ya yose, ushobora kuza muri Chrome, ushobora gukoresha Google Chrome yawe, ushobora gukoresha Mozilla, ushobora gukoresha Opera, yes, ari yose. Hanyuma ahangaho nakongiye gukoresha Opera. Icyo nkora ni iki? Ndajya kuri YouTube cyangwa se searching YouTube login. YouTube login. Rwango ibingi ushobora no kujya kuri ushobora no kujya kuri YouTube bisanzwe nta kibazo muri telefone, ha muri machine utagiye gusacinga YouTube login. Ariko nanone ushobora no gukanda kuri YouTube login, nabyo ntacyo bitwaye byose, nagira gute nabikora. Hanyuma namara gukanda kuri YouTube login, wanakomise mbona YouTube account. YouTube account niyo ndaza mite nkandaho tangana ku YouTube account. Kubera ko burya iyo ufite account kuri Google, ufite account kuri Google cyangwa se ya Gmail twavugaga, bijya bingana no kufite account kuri YouTube. Ahubwo icyo usigaje ni ukugira ya channel yawe kugira ngo washe gupostinga iki, gupostinga bya bintu. Ubwo ndahita nza nkande hano kuki kuri YouTube account. Yatangana kuri YouTube account. Yes. Nimara gukanda kuri YouTube account, bahita bampa ahantu hari email kugira ngo mbashe kwinjira nyine muri ya account yanjye. Ndaza shyiramo ya email yanjye. Email yanjye nyine mfite kuri ya Google cyangwa se ya Gmail, hanyuma nkande next. Ubu nzi email yanjye nze na password neza, nkande next. Abandi mara gukanda next, ntegereze. Yes, kino kwa next bahita mwanya gushyiramo password. Kino kwa nuko ndaza nkandikamo ya password yanjye yo kuri ya Gmail yanjye. Yes, kino password, making sure password yanjye imeze neza kandi ariyo neza, ubundi mbashe kuyinsertingamo cyangwa se mbashe kuyishyiramo neza. Rwango nkimara gushyiramo ya password, urabona ko immediate cyangwa se ukana nahise ninjira kuri ya YouTube. Icyo umaze kwinjira kuri YouTube, iyo nta channel ufiteho, isanzwe ufiteho channel, akenshi bahise hari igihe bahita bakubaza kugira gute, bahita bakubaza kwinjira kuri channel cyangwa se bahita gusaba creatinga channel. Yes, bahita gusaba creatinga channel. Rwango ni ibintu byoroshye cyane, ushobora kwituza hano, akora ko nta channel ufiteho, nkahita nza hano nkakanda kuri create channel. Cyangwa nkahita nza nkakanda kuri create channel. Ya anga ko na channel mfite, ahanga uri kubona ko nshaka kuza nkahita nkoresha amazina yanjye, nkavuga ko ari create channel. Ahangaha ya amazina nari mfite ari Novo Max, ariko yitwa nkahita a channel, nkayihinduramo channel cyangwa se nkahita indi channel. Wenda urugero, reka mitenza reka urugero mitenza hano nyite urumuri, hanyuma mu izina rya kabiri nshyiremo TV. Ahangaha nishyiramo TV mu izina rya kabiri. Icyo bivuze ni iki? Ni uko nkoze iki? Nkoze urumuri TV, hanyuma nita nkanda create channel.
ntegereze. Yes, you see, mwangu ahakanya bahise banyeka ko channel yanjye abaye created banyeka ko no subscriber banyeka ko iki ahubwo itama n'umwanya ko uploadinga miki uko uploadinga mo video bize ngo yero n'uri muri TV hanyuma n'imindi zindi features nshobora kuba nakoraho nimba bafite impungenge cyangwa se ikibazo cyasunyunganizi kwandikira muri comments kugira ngo tubashe kuba twagufasha uburyo wabikora kwa uploadinga video n'ibindi ikindi cyangwa se uzakintu twerekana muri video zikurikira hanyuma uburyo washyiraho foto n'ibindi hanyuma ikindi hari n'undi buryo bwa kabiri ushobora kuya channel nyinshi zirenze imwe cyangwa sigira nko kuri zirindwi kuri email imwe cyangwa se Gmail imwe nshobora kuza hano muri nkakanda kuri ya profile yanjye ya channel yanjye bitewe na ya email mfiteho hanyuma nkaza muri setting ya channel yanjye cyangwa se email yanjye uri kubona muri setting hano hari ahantu handitse ngo create new channel ya indi ubwayo ni muri ni channel ariko hari handitse ngo create new channel nshobora kuza yo nka creating new channel yes bivuze iki anga nuko nshobora kwadingaho channel ebyiri cyangwa se channel zirenze imwe anga icyo nkora ni ikintu kwa ya channel iraza yitwa brand kuko ni channel ya kabiri ugoro kuba iza yitwa brand ndaza mita news za muhano wenda nimba wenda ari byiza yes byiza yes Giza TV chakuyuzuza mu hano hanyuma nka creating a brand account cyangwa se indi channel iri kuri ya email yanjye bivuze ngo email imushora kugira channel nyinshi cyane ndagushimye cyane rero ko ukurikiye video niba hari kibazo cyangwa igitekerezo twandikire muri comment hanyuma ikindi gushikiriza kuri subscribe niba ari ubwa mbere ugeze kuri channel cyangwa utora kuri subscribe ikindi kuri like kuri video niba wayikunze ukore share ndetse kugira ngo ukomeze kuba natwe ndetse udane igitekerezo cyangwa ikibazo muri comment turakunda cyane kandi ukomeze kubana natwe umunsi ku munsi ciao ciao.